Na 5 miliyoni. Uri umucuruzi, ndi kukubona ufite amafaranga menshi. Zana 5 miliyoni mu nzu y'Imana kugira ngo iki gikorwa cy'urusengero kigende neza. Noneho Imana nayo igukureho ibyo bibazo, ifate iryo buye riri muri Tanganyika, irikure, irizamure kandi rishwanyaguje mu izina rya Yesu. Ariko hari ntashonje. Imana irambwiye ngo icyo ufite mu kiganza, kora mu mufuka. Icyo uzamuye bwa mbere, icyo ufite, wazamura kontaki, wazamura imfunguzo z'inzu, icyo ufite cyose mu kiganza cyawe, icyo uri bukozemo ikiganza gusa mu kiganza, ukora mu mufuka, icyo uzamura cyose kizane hano imbere y'Imana. Ngiye kubasengera kugira ngo ibyo mutanze, Imana irahita ibakubira inshuro eshanu mu cyumweru kimwe. Imana irabibakubira inshuro eshanu. Ntabwo nabyemera. Utanga imodoka imwe, niba ufite kontaki ugatanga imodoka imwe, Imana irakuba imodoka eshanu mu cyumweru kimwe. Uraba ubonye imodoka eshanu. Niba utanze inzu, ugatanga imfunguzo z'inzu, mu cyumweru kimwe Imana irabikubye inshuro eshanu. What are you saying? What is he saying? Let the poor.